Burya guca ku nda n'indyarya ni ugusigira abana impyisi ugasinzira. Inkuru y'inzoka n'uruyongoyongo. Kera habayeho inzoka n'uruyongoyongo, maze biracudika ndetse bigeza n'aho kunywana. Uruyongoyongo rubwira inzoka ruti: "Mbere yo kunywana ndabanza nasame undebe mu nda, nurangiza nanjye ndore mu yawe." Inzoka iti: "Ese ibyo urabishakira iki inshuti twabanye?" Ruti: "Ndagira ngo ndebe ko hatarimo akangononwa." Inzoka iti: "Ibyo nabyo ngaho nasa muroremo uko ushaka." Uruyongoyongo ruroramo, rurashishoza rugeza mu murizo. Inzoka iraruhindukirana irarubaza iti: "Ese hari ako ubonye?" Ruti: "Rwose ubanza karimo, mbonye hacuze umwijima." Inzoka niko kurusubiza iti: "Nushaka ushira agahinda, ntabwo ari akangononwa ubonye, ahubwo ni ukugira inda ndende." Uruyongoyongo ruriyumvira, hashize akanya ruti: "Ngaho dupfe kunywana, ariko sindagushira amakenga." Nuko bihera ko biranywana, bibana mu mudendezo, bigatumirana, bigasangira amayoga. Uruyongoyongo rwituriraga mu misozi miremire, naho inzoka ikibera mu kibaya cy'ishyamba ry'ingati. Ngo hace imyaka, ishyamba ryo kwa nzoka bararitwika ryose rishya ururimbi. Inzoka ihutaho ituma ku ruyongoyongo igitaraganya iti: "Gira bwangu, hurura ay'uruniga, usume ay'ururamanza, uhute ay'imbogo, ugende ay'inyange, uze unterure ndacikirijwe." Uruyongoyongo rukibyumva ntirwatindaganya, rusya rutanzitse rwiruka amakubagahu rutabara umunywanyi warwo. Ngo rugere ku kibaya rusanga ibyo rwabwiwe ari impamo. Rubwira inzoka yizinguriza ku ijosi ryarwo bwangu, ruherako rurayigurukana, rurenuka mu bicu. Kera kabaye rurananirwa, ruratenebukwa, rubwira inzoka ruti: "Ngiye kugushyira hasi nduhuke nibura akanya gato." Inzoka iti: "Ibyo wirota ubikinisha, dore inyuma yacu inkongi ni yose yabaye inkorashyano, ni akanya gato ngashya wese ngakongoka, ahubwo ongera umurego dukundure." Nuko uruyongoyongo ruriyandayanda, nyamara y'ubusa, rugeza aho kugusha ubuconco. Ngo rujye kwarara kugwa hasi, inzoka iti: "Nugwa hasi nanone ntacyo uri bube ukimariye, ihangane dore ibintu byakomeye." Uruyongoyongo rukora iyo bwabaga, ariko intege ziranga zirabura, rwihonda hasi ntirwasamba. Inzoka irarureba iti: "Genda shawe, nubwo upfuye bwose, ariko upfuye unyumvishije ikinyenga cyo mu kirere." Nguko ka kangononwa uruyongoyongo rwavugaga mbere yo kunywana kagaragaye. Nyuma y'ibyo bene ruyongoyongo basera igahanga, bahiga ya nzoka n'urubyaro rwayo. Iyo niyo soko y'inzika yabyaye inzigo y'uruyongoyongo n'urubyaro rw'inzoka. Rwose rero burya guca ku nda n'indyarya ni ugusigira abana impyisi ugasinzira.